wambajije tahubwo yazi hayazanye iki nta na kimwe nduva amafaranga yaragihari ariko nyine baje gushkwana bafite ko ibyo bapfuye ari buvuga barashkwana nyine aramwirukana amusohora mu rugo rwe kuko uwo mugabo wanjye yabaga mu rugo rw'umugore nyine rwanyira urugo umugore afite abana babiri biganze muri Amerika hanyuma rero aba hari yahirije ikanombe n'umukire dongo rero ubwo niwe rero wabaga mu rugo rwe ubwo rero urumva yamwirukanye bitewe n'icyo bari bapfuye amwirukana nani shati yewe yari yaranamufashije kubona perime kumugabanya aratwaraga katagira perime ariko nayo yarayimwatse ndabyibuka yaje nayo afite ariko barayifite twize duhura inshuro nyinshi ariko nyuma umugabo wanjye agarutse nanze ubuhamya kuri radio ntekereza ko ari ku mucyo niba atari kunkora mutima yarampamagaye kuri telefone arambwira ati byuvuze byose ni ukuri ndagushimiye ko wavuze ko nigeze ngo tukumunsi naje gutora umugabo wawe nago nagututse pe ndambwira ati rwose nibyo ariko akajya yifuza ko nduhura ariko nkumva ntago bindimo ariko hari igikimwe tuje guhurira ahantu muri alimentation imwe hano muri uyu mujyi arimo ahaha urumva gena ari imuzi isura nawe yaranze ariko nago twaherukanaga aramenya arankomanga aransuhuza arambwira ati excuse umbabarire ngo nabaye umukristo ntago nza idini asengeramo sinshaka no kurimenya nuko ariko cy'ingenzi nuko mfite umugabo wanjye numva urumva ngiye gushira imyaka ibiri mba numva me numva numva bihwende ntari nabyakira neza byantera gutuma nizera ko akijijwe neza ugasanga mwinjiriye mu buzima rero nirinzi kubimenya kwa nayindi mpamvu tu nta kindi kibazo rwose mpamvu ahubwo nangiye gusenga Imana yagendaga intunga mu buryo ntasobanukirwa ahubwo umunsi namubwiye ko nzamugurira ipantaro yaraje nta kintu namwe ndafite nyine najyaga mwivuga butumwa njya mwivuga butumwa bashobora ko matike y'ibihumbi bitanu nayo nateganyaga ko namuguriramo ipantaro navuze mbitangira ko kwizera k'umuntu niko kumutera kunesha bitewe nuko yizeye wizere mu nzi wawe wakira wizereye mu rusengero wakira wizere uko wizeye nibyo bikomera uko nguko nicyo navuga nta bindi narenza ubwo rero ngiye cyo mbivugaho rwose si byiza gusengera aho ngaho kuko si nabyo bikiza ahubwo ko umuntu yahagurutse yizeye tongo nicyo kimubera uko bivuga ngo rero niba atanabona uko basengera aho ngaho hatemewe bagaguma mu rusengero bizeye akaguma mu rugo iwe yizeye azakira nicyo nge nizereraho nuko meze kuri nge icyo narebaga nuko ntago nge na nakinywagaho kuko urumva rero mfite abana benshi bitanyemera ngo nabo yatwibiraga cyinshi cyabaga ari gikeya ibikombe bibiri se ndabyuka ko yakizanaga muri men ibi bikombe biba kwa muganga bashiramo ibinini biba ari binini by'umweru nicyo yakizanaga mu byabaga ari ibikombe bibiri uburyo bitaduhazaga aho kukinywa nyine nabonaga ubuzima ndimo bw'ubukene nibwo nari ndebaga ndongo nababwiye ko icyifuzo cy'umukene kimunyenzara ni ibiryo kuba narabonaga kugakoma yewe kubwanjye niyo ari kubona uburyo yanyibira n'ibiryo nta kibazo numvaga bwo nta kindi kindi natekerezaga mu bwonko uretse kuvuga ngo mbese Imana imuhe umugisha namusabiraga umugisha kuko nta kindi nari nshoboye kuba namukorera hanyuma n'urwo rugo ngarusabira umugisha cyo kora finaroma nyine naje gutanga ubuhamya maze kusonzoroka ahantu wa mbere ninjiye ni muri urwo rugo rw'uwo mumama ndavuga ati rwose banungishije igikoma cyawe igihe kirekire n'umwana mwiza nawe arabyihanganira ambwira ati rwose nta kibazo ariko icyo gihe abima nta bundi buryo nari mfite bundi nabasha kugira ikindi nkora nta n'icyo kurenzaho ndagafite akazi si ngombwa ariko ndakora nta kibazo Imana yanshirinze ariko nabwo ni akazi kavuye mu nzu y'Imana mu buryo bw'Imana mu murimo w'Imana gutyo Imana irabikora inshira inzira ndakora kandi nkora nivuga butumwa ahanini ni nacyo nkora niho umwanya munini nakaza ariko mfite ibintu byanjye nkora ncuruza nyine bisanzwe oya ahubwo uyu mwanya ntago arabona akazi ariko nabyo ni ibintu Imana nyine yari yatubwiye ko waza amara igihe kinini udafite akazi ngo bitewe n'ibyo iri kumwigisha n'ibyo ishaka kumukuramo cyane ubu yaramenyereye mbere nyine ubwo yarataramye ariko narinze kuza kuri radio donga amaze nk'umwaka mu rugo yari yaramajije kubimenyera yumva nta kibazo nawe abitanga mu buhamya ngo kenshi iyo nagiye no mu mavuga butumwa mu biterane tuba turi kumwe nkabwiriza hari akavuga ati rwose komera mugore wanjye ntago nzasubirayo nkumva izindi mbaraga ziragarutse baramumenyereye buhoro buhoro uko agenda nyine abagurira biswi urabiza abana nyine bahise babimenyera no kuba babona abandi bamwita papa ubu byarakemutse Yesu atugiriye neza Yesu aba umugisha reka rero mbasaba uyu mugisha mbere na mbere niba mbere yo gusenga ari abantu nabanza nkasuhuza nkanashimira Imana iguhe umugisha yego ndabashimiye cyane cyane mwebwe muri studio ndabashimiye rwose byishimo mwakoze cyane kuma uyu mwanya wo kugeza abantu ubutumwa bwiza no kubwira abana Imana ikura kandi ko idahuri babaza umuntu iteka
nubwo twakubitwa ko tutazagera ku nkoni gusa ahubwo hari igihe kigera umuntu agahaguruka kandi agahagurutswa n'Imana kandi kamwomora ikamuriha n'iminsi yamaze arwaye niryo jambo nashoreje wonsoma ni naryo shoreje wombabwira ndabashimira rero namwe Imana ibahesha umugisha kandi ubutumwa mutanze kugira ngo umuntu wese akomere ku munsi mubi uri mu bibazo nk'ibyanjye uri mu bibazo birenze ibyanjye uri hasi y'ibyanjye ubona ibyo byoroshye ubona ibyo bikomeye kuruta ibyanjye nakomere icyo musabye no kugomeza kwizirika ku Mana mu bibazo byose urimo ugakomeza kwizirika ku Mana finaruma Imana izabigenza neza ndabashimira Imana ibaho umugisha mbere na mbere rero ndasuza nsuje umugabo wanje nananye umva Imana imu umugisha yarakoze gutaha ndamukunda cyane yarakoze cyane kuza ibari mu umugisha mwinshi shimiye nabavandimwe shimiye abapastoro bandize n'abayobozi banje ku itorero ryanje ndetse shimiye n'abakristo bose ariko bakijijwe byo mu mutima bitari by'amazina gusa Imana ibakomereza amaboko shimira ndetse n'ubuyobozi bwa studio Imana ibahesha umugisha murakoze dusenge Mana turagushimiye wagize neza kurinda ubugingo bwacu ubereye mwiza bagutegereza ubereye mwiza bakwifuza iyo umuntu akiri mu makuba no mu byago no mu bibazo ntabasha kureba imbere amashimwe ntayakurira ngaze ariko ndagushimiye ko iyo umuntu amaze kurenga ikibaya kimwe azamutse umusozi gatoya yongera kugira ibyiringiro byo kuremesha ababo data ndakwinginze uremesha imitima yose inyumvise data ndakwinginze uremesha imitima yose ibabaye ababuze uko bagira abafite ingo byanze abo byacanze abadafite uburyo abadafite inzira ababona bazitiwe n'ibibazo imbere n'inyuma Mana ndagusabye kugira ngo bafate ukuboko kandi ikiganza cyawe cyiza ukiboherezeho kugira ngo babashe kwambuka mu bibaya barimo nabo bazatanga ubuhamya nk'ubwo ndi gutanga ubwo nari imboshwe n'amarira ubwo nari imboshwe n'inzara ubwo nari imboshwe n'ubukene ubwo amagambo n'amajwi byari byinshi ubwo amatangazo yari menshi hirya no hino sinari mfite uburyo bwinshi bwo gushima ariko ndagushimiye ko wagenda guhumuriza niko sabye ijwi ryawe kugira ngo rikomeze guhumuriza abababaye rihumuriza abakene rihumuriza abashonje Mana ndagusabye kugira ngo urengere imiryango imwe n'imwe yubatse ingo zidakomeye Mana data wa twese nubwo baba barabikoze batakugishije inama ariko wirengagize ibyatambutse wakabyara w'Imana ugire neza ubugingo bwabo wongere ububakire wongere ububake mu izina rya Yesu Kristo uca amadivorce mwami Imana ahubwo ndagusabye kugira ngo wongere wunga abantu bawe ndakwibukije uburyo wagendaga umwira ngo kandi ninkomera ngo uzankomereza umutima Mana komeza abagore komeza abagabo babuze uko bagira mu izina rya Yesu kandi wongere ubaremesha ibyiringiro ko mu ijambo no mwituze harimo ibyiringiro byo gukira mu izina rya Yesu Kristo Mana ndasenze cyane nsaba umugisha batwumva nsaba umugisha abantu bose bagize uruhare kugira ngo ibi byose bitambuke Mana nsaba umugisha buri umwe wese uri butega amatwi kandi agafashisha mugenzi we izimuguro yumvise kugira ngo amukomeze mu kibazo arimo data dukomereza amaboko kugira ngo dukomeze kwezwa n'ubuntu bwawe kandi amaraso amenye ku musaraba igorogota Kristo atubere ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo uzaza gutwara itorero uzasanga umugeni yiteguye ikigaragara ntago umugeni azanyura mu bibaya byiza cyangwa mu byatsi byiza ngombwa akanyura mu butayu mu mawa niyo mpamvu umuririmbyi yavuze ngo nyura mu misozi nyura no mu mataba aho hose niko harucyo umutima ariko tujya dusaba Uwiteka kugira ngo adufashe kandi Uwiteka ntagatinda kutwumva Mana ntutinde kutwumva ntutinde kumva buri wese wumvishije ubu buhamya Mana umwumvire Mana wumve gusenga kwe Mana umutabare mu byarimo Mana umurengere ku munsi mubi nk'uko wantabaye bari kumugenzereza byose bisabye nizeye ijambo ryawe yuko uri bubikore mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amena